Uwiteka ishobora byose, Uwiteka Imana mutanga bugingo, Uwiteka Imana ibeshaho, wowe wica kandi ugakiza, wowe uturinda mu byago ukaturinda mu makuba no mu bigeragezo, wowe uvuga ngo tubeho tukabaho, wowe uvuga ngo turamuke tukaramuka, wowe uvuga ngo komera tugakomera, wowe ukuri kuzimu ugakira ubuntu, wowe uvuga ntihagire ukuvuguruza, wowe utegeka ntihagire ukuvuguruza, wowe Mana y'ubuzima, wowe Mana y'imbaraga, wowe Mana nyir'icyubahiro, ndagushimye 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 aya masaha, ndagushimye ngushimiye ubumana bwawe, ngushimiye ko ukomeye, ngushimiye ko uhambaye, uri mwiza, abakumenye dufite amahirwe, abakuzi twamenye byinshi, twamenye ubuzima, twamenye imibereho, ndagushimiye kuko uri Imana yumva gusenga, ndagushimiye kuko uri Imana yumva amarira turira, ndagushimiye kuko twumva nta wundi watwumva, ndagushimiye ko dukunda turi n'abanyantege nkeya, ndagushimiye kuko twitaho tutanakwiriye, ndagushima kuko muri wowe twabonye ubuzima, muri wowe twabonye ijambo, nongeye kugushima nanone, haleluya. Ibyo ngushimira sinabirangiza, mu buzima bwanjye wambereye ishingiro ry'imibereho, wampaye icyizere cy'ubuzima igihe nari nihebye, wampaye icyizere cy'imibereho igihe nabonaga byarangiye, uri Imana yankomeje, uri Imana yantabaye, uri Imana yandengeye, uri Imana yamvuganiye, cyagiye wabanye nanjye, wa munota wabanye nanjye, wa munsi waranyitangiye, wampagazeho uranyimana, warakoze igihe urupfu rwari rwasamye, warufunze iminwa, igihe abarozi bari bacukuye imva, warayisibasibye ku munota wa nyuma mbaho, amasanduku y'abarozi yose warayatwitse, Uwiteka Imana Nyiringabo, warakoze, wampaye kubaho, warakoze, umpaye undi munsi, umpaye andi mahirwe yo gutunganya ibyo ntatunganyije, umpaye undi munsi wo kugira ikintu cyiza nkora mu bwami bwawe, umpaye indi shansi yo kuvuga ngo uri mwiza, umpaye indi shansi yo kurekonesa ubumana bwawe, kandi umpaye andi mahirwe yo kwiyeza no kwitunganya. Reka rero niyuhagiriye mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu, icyo kidendezi nyibiyemo kimbabarira ibyaha, amaraso ya Yesu anyize kandi ambohore, amaraso ya Yesu atunganya umubiri n'ubugingo bwanjye, amaraso ya Yesu ambabarira icyaha gito n'ikinini, amaraso ya Yesu ambabarira icyaha nzi n'icyo ntazi, amaraso ya Yesu ambabarira n'icyaha cya famiye yanjye, amaraso meza ya Yesu nyuhagira, kandi amaraso meza unkureho imivumo, amaraso meza unkureho imivumo, amaraso meza ukiza indwara, nk'uyuhagiriyemo uyu munsi urambera ikidendezi, urambera ikidendezi, maraso meza, urambera ikidendezi cy'ibete sayida, urambera ikidendezi, maraso meza, uranyiza indwara zose, uranyiza ibibembe byose, mu izina rya Yesu wanga ku musaraba i Golgota, uranyiza ibibembe byose, ibibembe byose biramvaho, indwara zose ziranshiraho, nk'uyuhagiriyemo amaraso ya Yesu, nk'uyuhagiriyemo ku nshuro ya mbere, indwara zose nizimveho, indwara zifata ibitekerezo zose, amaraso ya Kristo nazitembane, indwara zifata igifu, amaraso ya Kristo azitembane, indwara zifata umugongo, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata amaguru, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata amagufa, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata impyiko, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata mu izina rya Kristo amaprostate, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata amatrompe, amaraso ya Yesu azitembane, indwara zifata partie intime, amaraso ya Yesu azitembane, amaraso ya Yesu ukiza buri ndwara, uri ikidendezi ndi kwiyuhagiriramo, ikidendezi cy'amaraso ya Yesu, nkuraho ikintu cyose cy'uburwayi, wowe ukiza indwara zose nkiza, wowe ukuraho indwara zose zinkureho, amaraso ya Yesu nyuhagira, unyize umuvumo w'indwara, unyize umutongero w'indwara, amaraso ya Yesu nkuraho indwara zose zituma umuntu ahinamirana, uzitembane mu izina rya Yesu. Unkize indwara za stroke, amaraso ya Yesu zitembane. Unkize indwara zo kurwara umutwe ukabije, amaraso ya Yesu zitembane. Unkize indwara z'abadayimoni b'uburyo bwose, amaraso meza zitembane. Indwara zaje kugira ngo zinteze inyatsi, amaraso meza ya Yesu zitembane. Indwara z'uruhu zose zitembane mu izina rya Yesu zitembane. Indwara zose Satani yateje mu buzima bwa
bwanjye nanjye nziteje amaraso ya Yesu. Indwara abarozi bateje ubuzima bwanjye nanjye nziteje amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu akuraho byose, amaraso ya Yesu adukiza byose, amaraso ya Yesu atuvura byose. Ni umuti twizeye, ni umuti utaba expire, ni umuti utagira date d'expiration, ni umuti udatakaza agaciro, ni umuti utajya ugira resistance. Mu izina rya Yesu Kristo, les bactéries, les microbes, les parasites, byose byubaha amaraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu ndayagotomeye, mu izina rya Yesu ndayagotomeye, mu izina rya Yesu ndayagotomeye. Umanuke mu bwonko bwanjye, ukuburemo ikintu kibi kirimo, umanuke mu muhogo wanjye, ukuburemo indwara zose zirimo, umanuke mu magufa, umanuke utembana buri cyose, tembana umutongero, tembana umuvumo, tembana umunaniro, tembana stroke, tembana imbaraga zose za Satani izituma nsinzira cyane sinsenge, izituma mbyuka n'amavunane, izituma nibagirwa inzozi. Amaraso meza tembana ikibi cyose, tembana kugotomeye, ndakugotomeye maraso meza. Maraso meza urandyohera, maraso meza ndagukunda, ndagukunda amaraso ya Yesu, ndagukunda amaraso ya Yesu. Wowe ukiza indwara zose ndagukunda, ndetse n'umubiri wa Kristo, umubiri wa Kristo nawo ndawuriye, umubiri wa Kristo nawo ndawuriye. Umpereza ubudahangarwa ku buzima bwanjye, umpereza immunisation contre toutes les maladies. Umubiri wa Kristo umaye kuba immunize, umubiri wa Kristo ni vaccine, amaraso ya Kristo nayo akaba vaccine. Byose biteranire muri njyewe mu izina ryiza ry'umukunzi wanjye Yesu. Umunsi umwe hari umuntu wigeze kujya ku kidendezi, arahatinda cyane, ntabwo yari afite umuntu bari kumwe, yari umuntu wenyine, wari umuntu w'isantasere, wari umuntu Satani yashyize mu kazitiro ka wenyine, yari umuntu inshuti zanze, yari umuntu ababyeyi banze, yari umuntu udafite umuntu umwumva, yari umuntu udafite amafaranga, yari umuntu udafite agaciro. Abantu bose bari baramutaye. Yabaga ku kidendezi cyitwa Betesayida, yumvaga ashaka gukira indwara ye, ariko uburyo bwo kuyikira ntabwo yari afite, kuko byamusabaga mani power, byamusabaga bamujugunya mu mazi, byamusabaga bamwitaho, byamusabaga bamubohora iruhande, byamusabaga bamucungira, ariko abo ngabo ntabo yari afite. Umunsi umwe Yesu urahaca, wowe en personne urahaca. Haleluya, umubera mani power, umubera ikidendezi amemuta, umubera inshuti. Haleluya, umubera umubyeyi, umubera byose, uramuganiriza umuhibumure, yikorera uburiri bwaragenda. Yesu nanjye ndagukeneye mu buzima bwanjye en personne, uze mu buzima bwanjye, uze mu buzima bwanjye. Nubwo mu burwayi ntaba nafite umuntu ubwumva, umubabaro wanjye nta muntu wawumva, agahinda afite nta wundi wakumva, isi ishobora kunikanjugunya kubera uburwayi, ariko we Kristo mwiza nugera mu buzima bwanjye urambera byose nkeneye. Hino mu buzima bwanjye Yesu ukize buri ndwara yose. Uruguri Yesu Kristo, uvugana n'indwara zikakumvira zikagenda, uvugana n'abadayimoni bakagenda. Niba ari indwara z'abadayimoni, tegeka Yesu zigende, tegeka dayimoni burwayi amvemo, tegeka dayimoni burwayi amvemo, dayimoni burwayi mvamo mu izina Yesu, mvamo mu izina Yesu, sohoka mu izina Yesu. Dayimoni uteze uburwayi, Yesu aravuze ngo nsohokamo, Uwiteka aravuze ngo mvamo, Umwuka wera w'Imana aravuze ngo mvamo, amaraso Yesu aragutegetse mvamo, umuriro w'Imana uragutwitse mvamo, igicaniro cy'uburwayi ku buzima bwanjye gisenyuke, senyuka Yesu akunyuzeho, senyuka. Wabuririwe mu izina rya Kristo Yesu mvaho, uburiri nari maze igihe ndyamyemo, umunsi wa none Yesu abumagurukijeho, igisasiro cyanjye Yesu akinkuyeho, mu izina rya Kristo. Umwambaro w'uburwayi Yesu arawunyambuye, izina ryo kurwara Yesu arinkuyeho, imbaraga z'uburwayi Yesu arazimenaguye. Menagurika wa burwayi we, shwanyagurika wa burwayi we, mu izina rya Yesu. Ceceka dayimoni uvuga uburwayi, ntabwo ndwaye ndi muzima, ntabwo ndwaye ndi muzima. Yesu aravuze ngo ndi muzima, kandi icyo Yesu avuze nicyo kibacyo. Yesu aravuze ngo ndi muzima, kandi icyo avuze nicyo kibacyo. Yesu arategetse ngo ndi muzima, kandi icyo avuze nicyo kibacyo. Mu izina rya Yesu ndi muzima, sinjya ndwara, ndi muzima, sinjya ndwara, ndi muzima, sinjya ndwara. Amaraso yanjye na Yesu byarivanze, umubiri wanjye n'uwa Yesu byarivanze, nta burwayi bugeramo. Mfite vaccine yose ya immunité ituma ntajya ndwara, mu
izina rya Yesu wanga ku musaraba i Golgotha. Mfite ubudahangarwa nkura mu bwami bw'ijuru. Mfite ubudahangarwa nkura ku musaraba i Golgotha. Mfite ubudahangarwa nkura muri presence y'Uwiteka. Mfite ubudahangarwa nkura mu maraso ya Kristo nyirizina. Ubudahangarwa butuma Satani utampangara. Ubudahangarwa butuma dayimoni zitampangara. Ubudahangarwa butuma indwara zitampangara. Yesu ari mu buzima bwanjye. Uyu munsi ndatangaza ko ndi muzima. Je suis toujours en bonne santé. Alléluia, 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 alléluia. Je le déclare, je le manifeste dans ma vie. Je suis toujours en bonne santé. Uwiteka Imana arabishimangiye. Uwiteka Imana arabivuze. Attestation yanjye irasohotse, attestation medicale irasohotse, ivuze ko nta ndwara ndwaye, ivuze ko byose ari normal, ivuze ko mu mubiri wanjye ari normal. Check up yo mu ijuru yakozwe, yakuyemo abazimu n'abadayimoni, yakuyemo ibyaboze n'ibyabembye, yakuyemo uturemangingo turwaye, yakuyemo amagufa yaboze, yakuyemo ingingo mbi, yankoreye echange, yamaye umubiri wa Kristo hori strong. Ijuru ryamaye amaraso ya Kristo atajya arwara. Haleluya, mon attestation medicale normal. Mu izina rya Kristo Yesu wanga ku musaraba i Golgotha. Mu izina rya Kristo attestation isinye n'ubwami bw'ijuru, irisinye na Kristo ubwe nyirizina. Mu izina rya Yesu wanga ku musaraba i Golgotha. Wandwara we, urubori rwawe ruriho, wandwara we, ndagutwitse, nitandukanyije nawe, amarembo yawe ndayafunze, imiryango yose wajya gucamo ndayifunze mu izina rya Yesu. Inzira zose wajya gucamo ndazifunze. Uyu munsi wa none uzimire ubure. Udutumbi tw'abadayimoni bateza uburwayi ku buzima bwanjye tuboneke ikuzimu. Ikuzimu nibaboroga bacura umuborogo, kuko udutumbi tw'abadayimoni dutera uburwayi twahabonetse turahagwiriye. Udutumbi tw'abazimu n'abazimukazi, abarozi n'abarozikazi bateza uburwayi ubuzima bwanjye, uyu munsi kuzimu tuhagere. Satani uraturirira kuko wateje aho utagomba gutera, warwanyije utagomba kurwanya. Wanyweye amaraso ya Kristo ntiwamutera, wari umubiri wa Kristo ntiwamutera. Ngotomera n'umuriro w'Umwuka Wera. Umuriro w'Umwuka Wera ndawugotomeye, umuriro w'Umwuka Wera ndawugotomeye, umuriro w'Umwuka Wera ndawugotomeye, umuriro w'Umwuka Wera ndawugotomeye, ndawugotomeye, umuriro w'Umwuka Wera ndawugotomeye. Arakosira takarabasoro ndawugotomeye, arikasitikira umuriro w'Umwuka Wera utwika rokosira takarabasara. Twika ikintu cyose gitera uburwayi, twika igitera urupfu, twika umuriro w'Umwuka Wera ndakugotomeye. Genda mu magufa, mu ngingo, mu mara, ahantu hose ukuremo ikintu cyose cyica, kuremo ikintu cyose cya Satani, ukureho umutongere n'umuvumo w'abarozi. Umuriro w'Umwuka Wera ndakugotomeye mu izina rya Kristo Yesu wanga ku musaraba i Golgotha. Haleluya, Imana ishimwe. Erega Imana idukiza muri byose. Uwiteka adukiza muri byose, yaduhaye ubushobozi bwo gukiza indwara. Uwiteka Imana waduhaye ubwo bushobozi, niyo Mana yanjye. Ijwi ryanjye rikiza indwara ubwaryo. Aho ngeze indwara zirakira. Mfite umwuka wirukana indwara. Nayo mpamvu ndasengeye umumama wari umaze igihe ku gisasiro, muhuje na Kristo Yesu, muhuje na Kristo Yesu. Kristo Yesu ndakwinginze, uko tugendana umunsi ku wundi, kubera urukundo nkunda ibihe byose, kiza uyu mumama wari umaze igihe ku gisasiro, kiza uyu mupapa wari umaze igihe ku gisasiro, kiza uyu musore n'inkumi bamaze igihe ku gisasiro, bafite imbaraga nkeya, rimwe na rimwe gusenga birabananira, basengera mu mutima. Hari abarwaye umutwe udakira, hari abarwaye imigongo, hari abarwaye impyiko, hari abarwaye amakanseri, hari abarwaye amaguru, hari abarwaye mu nda, hari abarwaye amaboko, hari abarwaye bose. Kristo mwiza ategeka buri ndwara yose bavemo. Ndakwinginze Kristo wowe nyirizina, presence yawe irakiza. Mbateretse muri presence yawe, mbinitse muri kidendezi cy'amaraso ya Yesu, nikibakize mu izina rya Yesu. Ikidendezi gikize buri muntu wese wakigezemo. Wa mupapa wo nkwinitse mu iki kidendezi, ibiramo urava muri muzima. Wa mama, wa musore n'inkumi, wa mukecuru, wa mwana, wa ruhinja we, mwinjire mu kidendezi
cya Kristo Yesu cy'amaraso ye, muravamo muri buzima. Nimurangiza mwatuze akanwa kanyu ko muri bazima. Imana ishaka kubona ko muri kwatura ko mwakize. Tangira wumve ko wakize, tangira wumve ko wakize, tangira wumve ko wakize. Haguruka ugenda ushima Imana mu izina rya Kristo Yesu. Umva ko wabohotse, umva ko ikiziriko cy'uburwayi cyacitse, umuriro w'Umwuka Wera wagicanyaguye. Niba wawugotomeye uwo muriro washanyaguye ikiziriko cyose gitera uburwayi, tangira ubyumve, tangira ushime, uhereze Imana icyubahiro, uvuga ngo haleluya, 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 haleluya. Shima Imana ngo nakize, shima Imana ko yagukijije, yakuzuye, yakugiriye neza. Yesu ari mu buzima bwawe ubu ndetse n'iteka ryose, utanga ubuhamya bw'uko wakize. Ndagukundira umunyamugisha. Amen, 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 amen.